Ndabasuhuje kandi nongera kubifuriza igitondo cyiza nshuti bakunze mukomeje kubana natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye aho muri ho hirya no hino. Mbabwire yuko inkuru yamaze kuba inkuru imedese bitangazamakuru bitandukanye bikomeje kugenda byigaruka ya mu Rwanda ndetse no ku bitangazamakuru mpuzamahanga, aho Sunake amaze kuvuga igi indege z'abimukira zagurukira ashima intambwe u Rwanda rwateye. Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Rishi Sunake yavuze ko indege ya mbere izazana abimukira i Kigali izaguruka mu byumweru biri hagati y'10 na 12. Ashima intambwe guverinoma y'u Rwanda iri gutera mu miteguro yo kubakira. Mu kiganiro n'abanyamakuru kuri 22/24, Rishi Sunak yatangaje ko guverinoma y'Ubwongereza yamaze gutunganya ibisabwa byose birimo gutegura ikibuga cy'indege abimukira bazagurukiraho. Yagize ati "Nakwemeza ko ikibuga cy'indege twamaze kugitegura, twakodesheje indege kandi dufite abantu bagera kuri 500 twahaye amahugurwa yo ku rwego rwo hejuru biteguye guherekeza abimukira mu Rwanda hamwe n'abandi 300 bazahugurwa mu byumweru biri imbere." Muri Kamena 2022, urukiko rw'Iburayi rushinzwe kurinda uburenganzira bw'ikiremwamuntu rwahagaritse indege ya mbere yiteguraga kuzana abimukira i Kigali, bisobanura ko indege iyi gahunda itubahiriza uburenganzira bwa muntu. Sunake akomoza kuri uru rukiko yatangaje ko guverinoma ye itazigera yubahiriza icyemezo cy'inkiko zo hanze y'igihugu. Agaragaza ko iyi gahunda igamije kurinda umutekano w'Ubwongereza kurusha ibindi byose. Ati "Ni biba ngombwa ko duhitamo hagati y'umutekano w'igihugu kurinda mipaka yacu, birumvikana niyo nzashyira imbere." Uyu muyobozi yagaragaje ko guverinoma yifuzaga gushyira mu bikorwa iyi gahunda hakiri kare ariko ko yakerejwe n'abagerageje kuyitambika birimo abacamanza b'uru rukiko ndetse n'abagize ishyaka Reba ritavuga rumwe na Leta. Rishi Sunak kandi yabajijwe niba u Rwanda rwiteguye kwakira abimukira bijyanye n'uko guverinoma y'Ubwongereza ibyifuza, asubiza ko ruri gukora byose bisabwa kugira ngo gahunda igende neza. Yasobanuye ko hashingiwe ku bufatanye bwa hafi bwa guverinoma z'ibihugu byombi hashyizweho itsinda rishinzwe gukurikirana imyiteguro y'iyi gahunda. Tariki 22/24, abagize icyiciro kibanza cy'Inteko Ishinga Amategeko y'Ubwongereza barajya impaka ku mushinga w'amavugurura agamije guherekeza iyi gahunda wateguwe batavuga rumwe na guverinoma, bitezwe ko nk'uko babigenje ubushize batari buyemere. Rishi Sunak yabwiye abanyamakuru ko ikibazo kigomba kurangira uyu munsi, ati "Kuko abagize iki cyiciro cy'inteko batari buhaguruke batagikuye mu nzira." Yasobanuye ko buri wese amaze kurambirwa gutegereza ko iyi gahunda ishyirwa mu bikorwa nk'uko yakomeje kugenda abigarukaho. Akaba ari Rishi Sunak, akaba ari Minisitiri w'Intebe w'Igihugu cy'Ubwongereza. Hanyuma Perezida Kagame yaganiriye na Emmanuel Macron w'Ubufaransa ku bibazo birimo ibya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu kiganiro kuri telefone, Perezida Paul Kagame yaganiriye na mugenzi we w'Ubufaransa Emmanuel Macron, aho bagarutse ku ngingo zitandukanye zirimo ibibazo byo mu burasirazuba bwa Kongo, ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro. Yavuze ko abayobozi bombi bagarutse ku mubano w'ibihugu byombi baganira ku musaruro ukomoka mu bufatanye busanzwe hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa ndetse n'uburyo bwo kurushaho guteza imbere ubufatanye. Abakuru b'ibihugu byombi kandi baganiriye byimbitse ku bibazo biri mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba birimo n'ibyo mu burasirazuba bwa Kongo, aho ingabo za Leta ibihugu bizishyigikiye n'imitwe yitwaje intwaro y'isi Wazalendo bamaze igihe barwana n'umutwe wa M23. Perezida Paul Kagame na mugenzi we kandi bongeye gushimangira ko inzira y'ibiganiro bya politiki ariyo yonyine ishobora gushyira iherezo ku bibazo by'umutekano muke n'intambara bimaze imyaka myinshi cyane mu burasirazuba bwa Kongo. Kugeza ubu hari inzira ebyiri zigamije gukemura ikibazo cy'uburasirazuba bwa Kongo binyuze mu biganiro birimo ibiganiro bya Rwanda n'ibya Nairobi, byose bifite intego yo gufasha Kongo kwishakamo ibisubizo ku bibazo by'umutekano ifite. Ibiganiro byagiye bizitirwa cyane n'uruhande rwa Leta ya Kongo bakunze gutesha agaciro ibibazo by'abaturage bavuga ikinyarwanda by'umwihariko abatutsi bahohoterwa. Kongo yagiye yumvikana kenshi ivuga ko itazaganira na M23, bituma uwo mutwe urushaho gukaza imirwano wigarurira uduce twinshi cyane twa Kivu y'Amajyaruguru. Yahoze ayobora urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB, ubu ngubu ni umuyobozi mukuru wa NBA Africa yitwa Claire Akamanzi. Yavuze ku buzima bwe bw'ubuhunzi, amahame agenderaho uko yize amategeko ndetse n'ibindi bitandukanye. Uyu muyobozi mukuru wa NBA Africa Claire Akamanzi yavuze ko gukura afite intego yo guhinyuza ibyo benshi babona ko bidashoboka biri mu byamuteye
ndetse kandi aba uwariwe uyu munsi wa none, ndetse agira abakiri bato inama yo gukomeza kugerageza mu gihe ibyo bashaka kugeraho bidahise bikunda. Bigarutse mu kiganiro In The Valley yagiranye n'umunyamakuru Ibrahim Sanya, cyagarutse ku ngingo zitandukanye zirimo inshingano nshya aheruka guhabwa muri NBA Africa. Kerea Kamanzi, munyarwandakazi wavukiye muri Uganda, ari uwa kane mu bana bagera kuri batandatu, aza kugarukana n'umuryango we mu gihugu mwaka w'1994 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Yeshuye ko akiri muto we n'abandi bana bavukiye mu nkambi y'impunzi muri Uganda, ababyeyi babo bababuzaga kuvuga ko bakomoka mu Rwanda, ariko ivyo byamuhaye imbaraga zo gukora cyane kugira ngo agire aho agera. Ati nge nagendeye mu myumvire yo kuvuga ko tugomba guhinyuza abumva ko bidashoboka, navutse ku babyeyi b'impunzi muri Uganda. Ati kubera amateka y'u Rwanda, ababyeyi banjye n'abanyogokuru ati bahungiye muri Uganda, ati rero gukurana iyo myumvire kuko ababyeyi banjye batatwemereraga kuvuga ko dukomoka mu Rwanda. Ati kuko bari kumenya ko uri impunzi niwemererwe kujya ku ishuri cyangwa se ahantu hatandukanye. Yakomeje agira ati rero ati gukurana icyo kibazo ati cyo uriwe ute se ndinde, ati kuki ntashobora kuvuga ngo mvuka hano, ati ku myaka yanjye mike nize uburyo nabibonamo, ati nabibamo, ati kuko nashoboye kujya kwiga, ariko nk'umwana w'impunzi nagombaga kumenya uko mbyitwaramo kandi nkakora cyane. Kugira ati nyirarume wari umucamanza muri Uganda abona hari abaza rero kumutura ibibazo byabo, barimo abanyarwanda batabona uburenganzira bwabo uko bikwiye, biri mu byatumye nawe ajya kwiga amategeko. Ati ndibuka ko ndi mu ishuri ryigisha amategeko, nabajijwe impamvu ariyo nahisemo. Ati ndibuka marume wari warize iby'amategeko waje kuba umucamanza mu gihugu cya Uganda. Ati nakunze uburyo yagiraga ubutabera, abantu bose ati bazaga kumureba ati bamutura ibibazo, bamwe bari abanyarwanda b'impunzi ati bashakaga ko ibibazo byabo bikemurwa kuko batabona uburenganzira bwabo bwose. Ati nicyo cyane kwiga amategeko, yavuze ko akigera muri iryo shuri yasanzemo amashami yatandukanye, ariko we yahise mu kwibanda ku yajyanye n'ubukungu by'umwihariko mu bucuruzi n'ishoramari, aho nyuma yo gusoza muri kaminuza yo muri Uganda yakomereje i Pretoria muri Afrika y'Epfo ahiga masters. Ati nishimira kuba naravuye muri ubwo buzima, ati bwo mu nkambi muri Uganda nk'umwana, nkajya i Pretoria nkitwara neza mu ishuri, nyuma nkajya mu gihugu nk'u Rwanda, ati tukabasha gukora ibintu umusaruro ukagenda ugaragara. Yongeyeho ati ndibuka ubwo u Rwanda rwageragezaga kuba kimwe mu bihugu byo gushoramo imari, icyo gihe ati twazitiwe n'uburyo banki y'isi yarimo ikora raporo y'ubukungu, ati kuko rwari urwa 50% mu bihugu 158. Ati rero kuba mu ikipe yafashijwe n'ubuyobozi bw'igihugu tukagera ku mwanya wa 29 ku isi, ati kubasha kubirenga ati kuri njye byari ingenzi cyane.